Rudengana n'abagabo ku murwa databuja, nkababwira amazina y'inka bataza kugira ngo n'indirimbo zazo bakanganye. Zirimo Seminega ya Rukinga, imanzi y'uruti rw'urubibi ya Rubangurira Miniho, n'imizi yo mu rubumbi irangamirwa na rubanda mu ruhango rwa Kigali, bayibwiwe n'urwamo rw'amakombe ya Ruganzu. N'abendaga gushenguruka barahama bubiriraho, dore n'abasezeraga bahoze n'abo bumvise inkuba zesa, ntawasigaye mu biraro. Barangamiye aho zituruka, babonye barakorana bati: "Mbega Rasiyane, twereke Nyamigogo bacuranga mu kaganda ngo ricira inkuru iteka." Bati: "Twajya kwimura benshi n'abimuye mu nka rwakunda bamwe ninimuze turutse ku isonga." Iyo musanga izambariye ikamba n'iruzindanzamugabo, igenda imbere y'inka, abamikazi bashoreza, yihaciye umuhanga utyazaho imihirima, akamumva muhinda mu kuko nziririmba. Bati: "Vuga isa na Rwabugira umubiri." Niyo ni rutata ruhara umubiri, niyo ni rubango rubara imbavu, niyo ni rubabaza ni rubimbura, niyo ni rubandaho mu kwivuga. Abahungu baja kwiharamba basangira hashya, abandi yari yabakuye amaboko, igenda yabakubita batese Rwagira. Niyo turirimba amagaju, nturaririmba inka wagerana n'inzoka n'ibigenda amashinga mwuka abyara n'ingamo ya muntu ntacyo. Nitwa Garasiyane, barandirimba ngo igitaramo ntarimo cyicwa n'irungu. Ubwo mumbonaga ndi inkorabikino, nigeze gukubita umugabo ntangira inka zishora, umugore arataka ati: "Garasiyane, unyiciye umugabo." Namureba nti: "Nta mugabo wagiraga wicwa n'akanyafu tunyabana n'akakaba mu Rwanda." Ati: "Uranyuriye wakagabo." Nti: "Sindakagabo, ndi umugabo ndahamye, ndakwenda icyogere n'ishyaka." Atari kuri gato ni ndi gato, ariko ntacyo ndi ngubi, ndi bushari, ndatwika ntibahandura. Ati: "Bisubiramo." Ni mu mahwa ndi ngabo. Ati: "Ugize ngo iki?" Numukinzi yaje ndambirana imbere n'isuri, ntindakurasa wiseye. Ati: "Ndazana ingabo y'ibyuma, nturaba wisubiye ibyago muri ibi byumweru." Ati: "Ndazana urutare ntirukucotore fare ruturaguritse." Ati: "Ndazana inkota basogotana, uratuma gusogongeza ku kibi." Ndafora nikweza, ngeze mu nkiko y'igitugu, mbibwira abatana n'abatanazi, ngiye kurekura mbona arirukanka ararenga hepfo y'ingiyo za Sonatube. Mutumani mumumpamagarira agende buhoro. Garasiyana sinavukiye kuvusha, n'uwimana yihereye umugisha inkwize inganzo. Ubundi kwavugaga ngo ndi gato, arahunga iki? Ndi gato, ariko ubwo mubona ndi ntara y'umugara, ndi igituza cy'umunihiro, ndatonoma ishyamba rikanyumva, ndi ingwe y'akara, ndi inzovu y'imirindi, simbihakana ahangaha. Databuja, sinaje kwirarira mu rugo rwawe, ariko mfukama hacika itabo n'abagabo b'abanyabwoba barimo bariyandikisha ngo nzabarwanire ishyaka. Nimuhumura, ntacyo mukibaye, u Rwanda rukingiwe n'Imana n'ingabo nziza. Batugize ngo ukini, ndabisubira mu ngongo iki? Nindi umugabo uhamye, sindi rogerogyo, ndi inomirika n'abagabo b'abanyabwoba bahunze. Bati: "Byongere nkorera ku nkoni, mubyeyi." Mutima wa Yezu yarabirangije. Rimbe rero kwivange bibyare biranje mu nda, mu kanya harazamo umukororombya. Imvura nitagwa mukumva imikuku ndaba mpaciye. Databuja, si uko mvuga ibitajyanye n'ubukwe, nuko ari ukuntu abaye abanye bibyiganira hamwe bigasohoka nta mpungenge. Uranyihanganira, nakoze jyenyine, ntusabe kuko urarindira, ntiwari uri no mu bakomye amashyi, ariko ntabibwira. Hari navuze amazina y'inka, njye mbibwiye hari icyo usanga abantu bagenda bambeshyera bakamvuga uko nari mwe. Nabibwira hari ikibazo ra, ariko biranoroshye, ntimuze kwigora. Ubu nitwa sa apana sa Alex Ferguson, no ni sa si suso sa se byo mu wa mbere cyangwa mu wa ibyo se byabagora. Ambaza muti: "Noneho se Garasiyani, ibyo byaje bite?" Numva naravutse banyita Garasiyani, data akitwa Tarisisi. Ubona mama iyo batibeshye ari kuba Beatrice, kuko yitwa Bernadette. Iyo naje nyiri iwacu Rusasa, navugiye ku isoko hafi y'agasantere, muri centre de santé, simbeshya ni ikiyanza. Numva byose ni sa. Nangiye gukina bati: "Sekaganda sa." Baravuga bati ejo bundi bati: "Kina se buri ni sa." Bati: "Siperansi y'Imana ni sa, uzakinane na Samusure ni sa." Izo inshuti mbonamo na Senderi ni sa. Ndavuga ni isaha iragumye nyirenzaho, ikangera mu maraso no mu musokoro, mpita mbihuza byose hamwe. Niyo mpamvu nababwiye ko nitwa nde? Sa nitwa umusane, ntazagire umuntu umbeshyira. Ariko si yo saa gusa, iyo turimo tariki ya 2 z'ukwa 3, tuba tuvuye ku ya 1 z'ukwa 2. Hari abirarira akavuga ati: "Kicukiro niyo wayikuye yo mu gisirikare, ni umusivili, nawe harimo sa twambarira muri Air Force."